nongere ngushimire cyane wakoze ku ijambo ryanditseho subscribe tubane umunsi ku wundi tukugezaho amakuru agiye atandukanye. Uyu ni wa mwanya tugiye kubagezaho ibiribwa bifite ubushobozi bwo kuba byabikwa igihe kirekire. Mu gihe habayeho nk'ibyago, intambara n'ibindi, ibyo biribwa byagaragaye ko bifite ubushobozi bwo kuba byabikwa igihe kirekire. Twakwibutsaga ko niba ushaka ko inkuru zacu zizaza zikugeraho uri mu ba mbere, nta kindi kintu usabwa ni ukora ku ijambo ryanditseho subscribe, ugakora no ku nzogera, ubundi ugakomeza kubana natwe umunsi ku wundi uri mu ba mbere. Umwanya wa gatanu hazaho Twinkies. Twinkies ni keke ikunzwe gukoreshwa cyane mu gihugu cya Amerika. Iyi keke abenshi bakunze kuyita ko ari keke isa nka zahabu bitewe n'ibara ryayo. Iyi keke ikaba ibikoranye amavuta menshi. Iyi keke abahanga bagaragaje ko ishobora kubikwa igihe kirekire. Ku mwanya wa kane hazaho isupu ya soya cyangwa isosi ya soya bitewe n'uko bamwe babyita. Guhera mu mwaka w'1645 abahanga bagaragaje ko mu gihugu cy'Ubuyapani hari sikorete y'umwe mu ndwanyi za kera z'icyo gihugu yapfanye inkota mu kiganza kimwe, ikindi harimo ikirahure cyari cyuzuyemo isupu ya soya. Ariko na n'ubu ngubu ubushakashatsi bwagaragaje yuko iyo supu ikiri nzima kandi niyo wanywaho nta kibazo yagutera. Umwanya wa gatatu hashyirwaho isukari. Isukari nayo ishyirwa muri bimwe mu biribwa bishobora kubikwa igihe kirekire. Bitewe n'uko isukari inatera imbaraga, abahanga bagaragaje ko mu gihe yabitswe ahantu humutse cyangwa hadakonje cyane, isukari ishobora kubikwa igihe kirekire. Hari n'uburyo abahanga bayitunganya. Isukari ukaba wazaza uyibika muri firigo. Iyo isukari ishobora kubikwa igihe kirekire nayo ntiyangirike. Umwanya wa kabiri hazaho gi. Gi ni amavuta asobanutse akoreshwa cyane mu bihugu by'amajyepfo bya Aziya nk'Ubuhinde, Bangladesh. Aho naho bimwe mu bihugu byakunzwe kuvugwa ko koresha ayo mavuta ya gi. Ayo mavuta araramba cyane ku buryo ubushakashatsi bwagaragaje yuko aya mavuta mu gihe wayacanira ari kumwe n'amazi mu isafuriya, amazi ashobora kwevapora cyangwa akazamuka akajya mu kirere agashiramo, ariko amavuta ugasanga yo asigaye mu isafuriya aracyarimo. Aya mavuta ubushakashatsi bwagaragaje yuko nayo adashobora kwangirika, afite ubushobozi bwo kubikwa igihe kirekire. Ku mwanya wa mbere hazaho ubuki. Ibyo byo nawe utabizi rwose. Ubuki bubikwa igihe kirekire ku buryo ushobora kubyara umwana akazarinda akura ubuki bukimeze uko bwari bumeze. Abashakashatsi bagaragaje yuko ubuki bufite ubushobozi bwo kuba bwabikwa imyaka 10,000.